Ndabasuhuje mwese muturikira ku murongo wa Professor Muhigi Entertainment. Aha turi mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Mayange, akagari ni Gakamba, umudugudu ni Rukora. Iki ni ikibanza kigurishwa, ni hafi cyane uvuye kuri kaburimbo mu isantere ya Biryogo. Ni amafaranga 300 uteze igare, ujya agenda n'amaguru ni iminota itarenze 10 ukaba ugeze kuri kino kibanza. Iki kibanza rero giherereye hano kuri kino giti, kuri uyu muyenzi uri hano ahantu ntunze urutoki, ukagenda ukagera hariya mu nguni, hariya ntunze urutoki, ukazamuka ukagera hano. Ni 20 kuri 15, miliyoni 8. Ni ikibanza bibiri cyegeranye n'ikindi hano bihana imbibi. Iki cya ruguru nacyo ni 20 kuri 15, cyo ni miliyoni 9. Ni ukuvuga ngo ni ibibanza bibiri, kimwe ni iki ngiki, ikindi kikaba iki ngiki. Iki ngiki cya ruguru ni miliyoni 9, iki ngiki ni miliyoni 8. Ni ibibanza bifite umuhanda ubigeraho, ugenda ukagera ruguru hariya mu isantere ya Biryogo kuri kaburimbo, ni hafi cyane. Amafaranga 300 uteze igare ukaba urahageze, ugenda n'amaguru ni iminota itarenze 10. Ni muri karitsiye nziza, ubona ko hatuwe n'izindi nzu nziza za kadasitere z'insirimu. Urabona hariya hirya hose haratuwe, ni ahantu heza. Ndetse urabona ko hano hepfo harubatswe nanone, hirya no hino ni ahantu hubatswe, ndetse hari ibibanza biba bikigurishwa hirya no hino, urabona ko ari ahantu heza ho gutura. Miliyoni 9 cyangwa se 8 ugahitamo, cyangwa se waba ufite gahunda yihuse byose ugahita ubigura mu mafaranga makeya, kimwe 8, ikindi 9. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Nitwa Professor Muhigi, mu nkingi naho ubutaha kandi nakagaruka. Cawu cawu, Imana ibahe umugisha.